Twongeye kubasuhuza tunabaha ikaze bakunzi ba Torotoro. Torotoro nk'uko bamaze kubimenyera akaba ari YouTube channel inyuraho inyigisho zigiye zitandukanye, amavideo agiye atandukanye, ndetse tukagira na website ariyo www.torotoro.rw. Njye rero ubaha ikaze n'abasuhuza nitwa Niweta Jonathan, nkaba ndi umwarimu wigisha muri department cyangwa se mu ishami ry'ubuhinzi ikoranabuhanga, agriculture engineering, noneho agashami ka agriculture mechanization cyangwa se gukoresha imashini mu buhinzi. Bivuze ngo dusangamo za Torotoro, birumvikana. Uyu munsi rero ushobora kwibaza uti: "Ngiye kubaganiriza kuki?" Uyu munsi turavuga tuti hari amapine tujya tubona Torotoro yambara, hari amapine tujya tubona za trailer zambara, yaba trailer ya Torotoro, yaba trailer ya power tiller, yose ayo ni amapine zambara. Ukavuga uti: "Iyo amaze gusaza atagikoreshwa, hari ikindi wayabyaza? Urayatwika se? Hari ahantu se wenda hari ikimoteri cy'amapine kibaho, cyangwa bigenda bite?" Oya, uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wayabyaza umusaruro. Utubigenza ute rero? Ufata rya pine ryawe ryashaje, hanyuma ukagenda, niba ari ahantu mu rugo, ukagenda ugashyiramo itaka, itaka nyine bivuze ngo rifitemo n'ifumbire, birumvikana, hanyuma ukazajya uteramo ibintu bigiye bitandukanye. Ushobora guteramo imboga, ushobora guteramo nyine utuntu turi aho ngaho, ukazajya usoromaho nyine bisanzwe. Bivuze ngo rero nta kindi rwose bisaba, ni ugufata iryo pine nyine ukariconga neza, birumvikana, kugira ngo n'umwanya mo imbere ube munini, hanyuma ukaritereka aho hantu nyine, kandi rero iyo ubirebye uba ubona biba bifite n'isuku, hanyuma ukazajya wuhira nyine nk'ibisanzwe, ugashyiramo utuboga twose ushaka. Bivuze ngo rero abantu muba mufite amapine, yaba aya Torotoro, yaba ay'amamodoka asanzwe, ntimukajye muyajugunya, ntimukajye muyajugunya, ahubwo muzajye muyabyazamo umusaruro nyine, muteramo izo mboga nyine. Ni nk'akarima k'igikoni mbega muri rusange, akarima k'igikoni, hanyuma imirire ikaba myiza, igwingira rikagenda rigashira neza, abantu bakihaza ku mboga. Murakoze cyane rero, tuzasubire ubutaha, Imana ibahe umugisha.